tugiye gutarama, si byo Ivan? Tuguhaye ikaze, umeze neza? Umeze neza cyane. Iyi ndirimbo wowe uyifata ute kuri wowe? Nyifata nka identity. Nyifata nka identity. Kuko introduction. Kabisa. Ubundi bavuze Ivan Impano, iyi ndirimbo nayo harimo ikimenyetso cyabihwanye. Uje hano n'umundi ufite indirimbo yawe nshya wise Nyuma Yawe. Yego. Indirimbo imaze umunsi umwe isohotse kandi igomba no kuba kuri album witegura gushyira hanze. Ndagira ngo wazitubwire kuri album ubundi igeze hehe. Iyi ni indirimbo ya kangahe kuri yo isohotse? Izaba iriho indirimbo zingahe muri rusange? Album uko mbiteganya na team turimo gukorana, ni album izaba iriho indirimbo 14, hagati ya 14 na 16. Ubu ngubu irimo igeze, navuga ko irimbanyije ko maze gukora indirimbo hagiyemo izo nahereho zandabigukundira zose. Bimaze kugira hafi indirimbo 10. Ubwo harabura ho izo ndimo gukorana ubundi kugira ngo bihure neza n'ama mastering. Urabizi ko indirimbo idakorwa umunsi umwe cyangwa icyumweru kimwe gusa. Inyuma Yawe rero nayo ni single nasohoye imwe kuri album. Ntago turayiha izina, yego, turacyama gutekereza izina turibuye. Indirimbo ziri kuri album yawe izasohoka nyine itaratangirwa izina, zizaba ari zingahe? Zari 14, ushyizemo n'izi ngizi nyine. Ubwo ni ukuvuga ngo umaze gusohora zingahe? Hamaze gusohoka 5. Uzahite ndabigukundira. Nice idea. Kuko ni indirimbo yawe nyine, menyekanye ushatse wahita uguta album n'ubundi. Nabyo biri mu byo turi gutekereza. Yego. Tubanze turirimbire kuri iyi ndirimbo nshya, none dukomerezeho n'izindi kuko iminota isigaye tugiye kuririmba cyane, nicyo cyatumye tukwakira. Iyo umugabo akunze, iyo umugabo atinze, iyo umugabo atabarutse atisize, imihigo yahize nta kibi kivuze, azima burundu. Uko umutima uteye buri munsi uko bukeye, uko nkangutse nkabona ku maso hawe, nahindukira nkumva impumeko yawe byibuha buri munsi. Umutima wanjye wakunze wowe, nyaruka duhura udatinda nzira, kukuramutsa utinze nasaza vuba mukunzi wanjye. Ugukunda narakunze, guhitamo nahisemo nyuma yawe, nyuma yawe, nyuma yawe sinifuza undi. Mu byiyumviro bya gisore nirukira ubwamamare, ntacyo nakoze nyuma yawe, nyuma yawe sinifuza undi. Nyuma yawe ntabwo nifuza undi. Mbere yuko tujya ku zindi noneho ugiye kuririmba zisanzwe zawe bamenyereye, Inyuma Yawe n'ishyashya, baraza no kumva ko wayikoze muri studio mu kanya. Ariko urumva harushyiramo mu byiyumviro bya gisore, mu bwamamare. Ni indirimbo yabishingiye kuri wowe nyirizina? Pas exactement. Ariko haba harimo dusigisigi. Kuko burya mbere yuko inspired n'abantu, ubanza kuba inspired nawe ubwawe n'ubuzima ubamo bwa buri munsi. Hanyuma
ya uteruye ureze arabwibanze ariko abarimo akubiyemo histoire z'abantu benshi na relationship nyine no kuntu mba ntekereza urukundo ngewe uburyo nibaranduha ubwo ibikureba nyirize na biri muri indirimbo tumaze kumva yiririmba banayigucurangira nibi ibindi bana bikureba n'undi muntu bizareba wese ni gihare bishigiye kuri wowe ya ni noko umuntu turi kumwe mba numva nyuma nta undi muntu wakurikira tanko ari wo muri kumwe muri iki gihe wanabihereho wumva ko nta undi wakurikira yeah. Niwe muzabana uri hafi kubitera se utamenesha umuce yego none se urabaza utari n'ukuntu mba numva afite uburyo asobanura urukundo cyangwa baranduha ubundi usobanura uti urukundo uruhire heba urukundo rufite ibara ry'amazi mu mitekerereze yanjye kuko rwisanisha na buri kimwe cyose rugezeho ya ntekereza ko urukundo ari ubuzima nibwo buzima ngewe iyo mpuje imitekerereze y'abantu n'uburyo ngenda numva amahistori y'ukuntu abantu bagiye bakundana bimpa inspiration nyine yo kwandika kuri urwo rukundo kandi akenshi uzumve iyo uri kumwe n'umuntu ukunda nk'uko ino ndirimbo ibivuga ubirimo koko uba wumva nta kindi kintu cyakurikiraho twagiye n'indirimbo eshatu nta guhagarara urahera kuyihe kurikizeho iyihe duhere kuri identite yego hari umuntu muhura kakurutira abandi akaguha umwanya kagutega amatwi yaguha urukundo bikaguha umutuzo yamara kugenda ugasigara ubabaye hari umuntu muhuza bikaba nk'ubufindo byaba amahire mukibanira hari uwo mupana kakubera imfura wajya gusaza kagusubiza ibusore uko nguko niko waje mu buzima bwanjye imyifatire n'imicura bihindura wayagacira amaranga mutima yanjye nibibarika ibyo ngukundira wansi ugongeje urukundo maze nshira inyota ibyo ndabigukundira wameneye ibanga wari warahisha abandi ibyo ndabigukundira ngimeta ihamye urukundo ibyo ndabigukundira wameneye ibanga abandi batazi ibyo ndabigukundira duhuza imigambi gusa duhuza uko imitima itera wanjye mu wawe teranikirize niduhuza amabanga gusa nubwo dufitanye menshi usobanuye amahirwe mu buzima bw'umuntu umunsi umwe naricaye mfata icyemezo njya gushaka urubavu nabuze nuko ngusaba kunyuzuza urabyemera none ubu nduzuye byatangiye buhoro byajya kuza nk'izubaza ariko gahoro gahoro nyuma naje kugukunda amateka nakureberaga kure nkumva naza nkakuraza ndakwegera sinazuyaza niko naje kugukunda ikinyabupfura ugira impuhwe wigirira
urukundo gira ukwanga yakunda nde ndibo kunsekera rimwe tugihura kuvuwa munsi nkubona mejo hazaza ndibo kundirira bwa mbere mu gitusa cyewe nawe dufitanye amateka ndibo kumbarira ya nkuru yawe nkubari yanjye twumva turahuje ndibo kundirira bwa mbere mu gituza cyewe nawe dufitanye amateka Yes, turacyataramye. Ubuzima tubamo burimo nagira igiheke kuvuka gukura kwibaruka gutabaruka ndibuka turabana baturyamisha kumanywa tugatinzwa no kubyuka ngo twigire gukina na wakwibagirwa umunsi wa mbere atangizwa ishuri njye nikundiraga agafirimbi ko gusohoka ndibuka twatwandiko kubo twakundaga twaturirimbo ndetse na twatubyino karanyuze ako kantu karanyuze karanyuze ako kantu karanyuze karanyuze ako kantu karanyuze karanyuze ako kantu karanyuze ayika kamucerengeka ayika kamucerengewe ayika kamucerengeka ayika kamucerenge karanyuze Wow, biraryoshye cyane ni Ivan Impano turi kumwe no muri studio ari kudutaramira turi kuganira nawe dizera ko namwe mwaryoshye cyane tujye no gufungura telefone kugira ngo abashaka kuganira nawe muganire nawe muri aka kanya niba hari ikibazo cyari cyo cyose ushaka kumubaza hagato ngaho n'amakuru agezweho cyane mu mikino hano mu Rwanda nuko ama equipe abiri ikipe ya Gicumbi n'ikipe ya Etoile de l'Est ubu ngubu ziri kubarizwa mu cyiciro cya mbere zimaze kuzamuka zigiye kongera gutera icyiciro cya mbere abantu ba Gicumbi aramo nabonye batangiye bari guserebura byatari hari abandi nabonaga bamagaju hari umbo nyanditse ngo amagaju ngo ni kimwe n'amavubi byose ariko ngo nyine nuko bimeze ikipe imwe mu majyaruguru n'indi y'iburasirazuba nizo zizamutse mu cyiciro cya mbere nacyo kizatangira vuba cyane ahangaha Boringwa Famille afana gihera ashobora kuba yarari muri za Etoile de l'Est kabisa arabonaga mukanya celebra byatari telefone nk'ebyiri tubanze twumve abashaka kuganira n'umuvandimwe Ivan Impano uri hano muri studio hello Ntabwo bikunze Allo Allo Wapi twakira undi twumve Allo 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 Ndekada twakira undi Allo Allo Wi Muraho neza Muraho Ego. Witwa nde? Nitwa Mutuyimana Eme. Eme, hari ikibazo ushaka kubaza Ivan Impano? Nagira ngo mubwire ngo ako karirimba soreje aze kugasubiriramo. Umwanya ntabwo uri budukunda bwo afite n'utundi twiza ari budushyirireho. Yego, ariko mumaye n'inyungu nashima. Washima ariko ntabwo rwose turi bubiguhe kuko ubu tuzatubitanga mu mwanya wabyo. Urakoze cyane. Kwakira undi Hallo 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 Okay telefone ndumva ntaza akabazo karimo Oui Meze bite epa Tumeze neza Eh Ninde tuvugana Okay reka turekere ndumva byanze Indirimbo ushaka gusorezaho niyo turirimbira reka dukora indirimbo nahuriyemo n'abandi bahanzi
ndaryohewe. Okay. Imwe mu ndirimbo nazo ziryoshye. Isi ni ntoya ugeranije n'urwo ngukunda, wowe utariho ubwanjye nakwicara nkaguhimba. Mutima my mutima no kuri you give me fever, yeah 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 yeah. Wambujije amahwemo, oya singikebukambirimo, urwo ngukunda ni mpamo. No mubajama byagezeyo, utudefo twawe n'udukalite twawe byose mbikunda kimwe, rimwe na rimwe birambabaza bwacya nkabisubiramo. Oh baby, ni wowe wankubita simbabare, ni wowe umeza neza sinchavure, yeah. Uru wagaciri wanjye, yeah. Aho utarije nawe najya. When I need you, I see you. Maze nkumva mbaye musha. When I need you, I know I fear. No you ninguha, darling. Mora n'ibyishimo kuko ngufite. Ndagukunda nkumva ndaryohewe. Yeah yeah yeah. Mora n'ibyishimo kuko ngufite. Icyama nkakwiyumvira forever. Wow, urakoze cyane. Tugiye kumva indirimbo yawe nshya, ko wayikoze ariko ubutumwa wagenera abakunzi bawe mbere y'uko tuyumva. Ubutumwa nagenera abakunzi b'umuziki wanjye ni uko iyi ndirimbo nakoze nyuma yawe ni imwe mu ndirimbo bari bamaze iminsi bansaba. Burya ukoze indirimbo ukumva umuntu agusabye indi ni uko aba yararyohewe. Ndabashimira kubw'urukundo banyereka buri munsi, no kudahima kuma komante yawe nziza na motivasiyo. Abo duhurira mu kazi bose ndabashimira, kandi mukomeze mushyigikire muri kariyeri yanjye. Ejo ni heza kurushaho. Yego. Wakoze cyane kubana natwe Mutangana Yves. Murakoze cyane. Ndetse nshimire cyane kubw'Imana Jean Paul. JP Acoustic. Kabisa JP Acoustic. Imana wagufashije kugucuranga. Wakoze cyane nawe. Thank you.